Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuba tuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota y'ijuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa? Ni uko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizamini kimwe kimaze gukorwa, wagerwa mu kizamini cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse. Byo mwa kino kizamini kimwe umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizamini ukore rimwe ututsinda ikintu ubusabwa ni ukubonera ku gihe kino kizamini kiba kimaze gukorwa. Kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe, mbere y'uko ureba ino video ujya aho hasi hasa umukara handitse ngo subscribe, ukahakanda. Iyo umaze gukanda ikintu cyose nshyizeho aba ari icyagufasha ko wajya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ugira uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo agenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba biriya bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Rero kanda subscribe kugira ngo ujye utubonera ku gihe, kuko aba ari ibyagufasha ko wajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Ushaka kode twandikire nonaha cyangwa uduhamagare, ni kuri 0789 355 16 dugufashe ko na kode nziza, tugwe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhita utsinda. Aho waba rose mu gihugu tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugahita tubigufashamo. Ukeneye kwiga uri hafi bitagukunda ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa ufite akazi katagukunda ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa se uri kure, turakwigisha mu buryo bwa online, aho duha amasaha ubona kuno gihe ibonekaho ku munsi. Iyo ageze tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukakwigisha ukazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandikire cyangwa muduhamagare, ni kuri 0789 355 16 ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndakeka ko wamaze gukanda subscribe hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo icyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano hari ibisubizo bine baba baduhaye kuri buri kibazo, ugahitamo igisubizo kimwe cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro. Aravuga ngo umuhanda wubatswe nabi. Beka ngo agacuri kateza ibyago. Seka ngo umuhanda utaringaniye. Deka ngo akazamuko gahanamye. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndiza ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, agacuri kateza ibyago. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira umuyobozi ko hari icyago, bakakubwira hakiri kare ko hari agacuri kateza ibyago kugira ngo umenye ingamba urafata. Ubonye hari ikibazo cyerekeye ku byapa kiri kukugora, naguteguriye video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Urasubira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, uyirebe, uramara kuyireba nta kibazo cyerekeye ku byapa cyakunanira. Ukuntu ikoze n'icyapa, ubusobanuro bwacyo n'ikibazo babazaho, bino bibazo byose biri muri iyo video. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo iyo hatarimo indi myanya birabujwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Hari imyaka umwana ageramo agakubagana cyane ku buryo biba bibujwe kumutwara ku ntebe y'imbere iyo adafite imyaka runaka. Iyihe myaka? Iravuga ngo imyaka 10, beka ngo imyaka 12, seka ngo imyaka 7, deka ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Niba ari bwo bwa mbere dukosora ikizami, iyo bavuze ngo nta kiso cy'ukuri kirimo, babashatse kuvuga ngo A ikaba atari ikiso cy'ukuri, B ikaba atari ikiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese wowe hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, imyaka 12. Umwana udafite kuva ku myaka 12 kuzamura ntabwo aba yemerewe kwicara kuri ya ntebe yegeranye n'iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicaye, kuko baba bagikubagana batari bamenya igipfa n'igikira, ku buryo ashobora gukoresha amakosa akaguteza ibyago. Ibyo byago barimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu muba mugomba kwitonda. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka waba rose mu gihugu. Nyandikira cyangwa uhamagare
umbwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, bigufashemo kandi ngushakire kode nziza, nkowe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza. Nyandikira kuri 0789 935 16 26 bigufashemo ako kanya. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo icyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira. Ugiye kumbwira amabara agize kiriya cyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Amabara yose ariho urayambwira. Araba ngo ubuso ni umweru, bega ngo ikirango ni umutuku n'umukara, sega ngo ikirango ni umweru n'umukara, deka ngo nahiso cy'ukuri kirimo. Ese hano uramuzo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndiza ku iso cyanyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kiriya cyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Kirangwa no kuba gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umweru. Ubwo kubera hano bari batubajije amabara, twari kureba handitse ngo ubururu, umutuku n'umweru. Ese hano ahantu uri kubona byanditse ku iyo nyuguti ntayo, niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. N'ikindi cyakwemeza ko nta giso cy'ukuri kirimo, abivugiye ku buso gusa, B bivugira ku birango gusa, no kuri C bivugira ku birango gusa, kandi bagombaga kuvuga amabara agize icyo cyapa yose. Niyo mpamvu hano duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko usobanukiwe, ndakeka ko nikiramuka kije mu kizamura gikora kandi ukamenya impamvu usubije ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko urabona ko ibibazo byerekeye ku byapa ukunda kubibaza, gendera biyo video umare kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakunanira. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu muhanda kw'ibinyabiziga bishyirwa iburyo bw'umuhanda, ariko bishobora no gushyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda. Bino bimenyetso bimurika cyangwa ibyo mwebwe mwita feruje biba bigomba gushyirwa iburyo bw'umuhanda. Ariko hano mu mijyi ya Kigali n'ahandi hari aho uzabona barabishyize hejuru cyangwa se ukabona barabishyize ibumoso. Ese ni ukwera icyo bashobora kubishyira hejuru, ese ni ukwera icyo bashobora kubishyira ibumoso, kandi byakagombye kuba biri iburyo gusa. Hano ndakeka ko ugiye guhitamo iso cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro. Araba ngo impamvu ishobora gushyirwa hejuru cyangwa ibumoso, araba ngo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo. Niyo bavuze abagenzi ntabwo bari kuvuga abanyamaguru, n'ubundi bari kuvuga abayobozi b'ibinyabiziga. Mbega ngo hakurikijwe icyo ibyo bimenyetso bigamije kwerekana. Sega ngo kugira ngo birusheho kugaragara neza, deka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Iyo bavuze ngo ibisubizo byose ni ukuri barashaka ngo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri, B ikaba ari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndakeka ko iso cyanyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. Aba ari kugira ngo birusheho kugaragara neza, kuko murabizi usibye na bino bimenyetso bimurika ibyapa byo ku mihanda, biriya bimenyetso byo mu mihanda byose bishyirwaho kugira ngo birusheho kugaragara neza. Niyo mpamvu hano duhisemo C, biba bishobora gushyirwa hejuru cyangwa ibumoso kugira ngo birusheho kugaragarira neza umuyobozi w'ikinyabiziga. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshwa mu masangano ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? Rishyirwa ahagana he? Araba ngo kuri buri nzira, beka ngo hagati y'amasangano, sega ngo iburyo bw'amasangano, deka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A kuri buri nzira na B hagati y'amasangano bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Ese iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshwa mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri kuri buri nzira ndetse no hagati y'amasangano. Wari wahisemo A ni igiso cy'ukuri ariko nta manota baraguha, wari wahisemo B ni igiso cy'ukuri ariko nta manota baraguha. Ugomba guhitamo inyuguti ya D ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri, kuko mu kibazo baduhayemo ibisubizo bibiri. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo wakora iki ubonye iki cyapa? Cyanditsemo amagambo mu ndimi z'amahanga yanditse ngo stop, mu kinyarwanda ni uguhagarara. Urahagarara byagenze gute? Urahagarara mu bihe bihe? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri. Araba ngo guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. Wabona ibinyabiziga bikwegereye ugahagarara. Mbega ngo guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona.
sega ngo guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Murabizi biriya bimenyetso byaka bikoresha amabara atatu ariyo umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi. Rero ugahagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Ese kino cyapa gisobanuye iki mu byapa byo ku mihanda? Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndiza gusa cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B. Guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Akenshi iyo ukibonye uba ugiye kwinjira mu rindi sangano ry'umuhanda rikunda gukoreshwa cyane, utari kureba iburyo, utari kureba ibumoso. Rero guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona kugira ngo winjiye mu iryo sangano ry'umuhanda udateje ibyago abandi bayobozi b'ibinyabiziga usanzemo. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Saka ku YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV urebe iyo video umare kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Mbibutsa ko ukeneye ko nkwigisha uranyandika cyangwa ukamamagara kuri 0789 935 16 ukama amasaha ubona ubonekaho ku munsi yageze ndaboneka nka kwigisha. Cyangwa se wigishije amategeko y'umuhanda ukeneye umuntu ugugura mbere y'uko ujya mu kizami, turaza tukaguhugura cyane cyane ku bari mu mujyi wa Kigali. Iyo ushaka turaza tukanahura, tukazana mudasobwa tukaguhugura ku buryo nujya no mu kizame mudasobwa itakubera imbogamizi. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ni iki gikenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biteganywa n'itegeko? Ntabwo bwacya ngo uhite wihura mu muhanda ngo ugiye gutwara. Hari igikenerwa. Hakenerwa iki? Aranga uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga rufite agaciro. Beka ngo ubwishingizi bw'ikinyabiziga bufite agaciro. Sega ngo icyemezo cy'iyandirwa ry'ikinyabiziga. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose nibyo. Ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri, B ikaba ari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari iki mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. N'iso cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose nibyo. Kugira ngo utware ikinyabiziga biteganywa n'itegeko uba ugomba kuba ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga rufite agaciro, ubwishingizi bw'ikinyabiziga bufite agaciro, ndetse n'icyemezo cy'iyandirwa y'ikinyabiziga. Nkwibutsa ko uramutse ugize ikibazo mwa kino kizame kiba kiri gukosorwa ukabura umuntu ugusobanurira, ujye uhamagara kuri 0789 935 16 nkusobanurire serivisi yo kugusobanurira iba ari ubuntu. Hari isomo ukeneye ko nkutegurira uryandika muri comment ugakanda subscribe kugira ngo nibishyiraho uzahita ubibonera ku gihe, kuko n'amasomo nabakiriyeho ni mwebwe muba mwarayansabye. Ikibazo cya munane kikabaza ngo ni ryari ushobora kwakiriza icyarimwe amatara yose ndangacyerekezo y'ikinyabiziga? Ese birashoboka? Bishoboka byabaho ryari? Ara ngo mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda. Bega ngo mu gihe ikinyabiziga cyawe gishobora guteza ibyago. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda, na B mu gihe ikinyabiziga cyawe gishobora guteza ibyago. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndiza ku iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hari igiso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ikaba ari igiso cy'ukuri mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda, wenda nk'ikinyabiziga cyawe cyacitse nka feri, kuko wenda gishobora kubateza ibyago. Ndakeka ko waramaze guhitamo C. Ndakeka ko waramaze kuyandika ku papuro. Tari wahisemo ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga cyikoreye ibintu bishobora gufata inkongi. Nike cyapa cyerekana ko ibyo twaye biturika byafata inkongi. Murabizi raba imodoka bitwara ibintu bishobora gufata inkongi byaturika, hari ibyapa biba biriho. Ese nike kiba kiriho mwa bino byapa bine? A urabona ni icyapa cyanditsemo amagambo y'icyongereza avuga ngo long vehicle. Aho ni mu ndimi z'icyongereza, mu kinyarwanda birasobanuye ngo ikinyabiziga kirekire. Hakaza kino cyapa B uri kukibona. Hakaza kino cyapa C gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Hakaza na kino cyapa cyo kuri D. Ese mwa bino byapa bine ni iki kiba kigomba kuba kiri kwa biriya bimodoka bitwara ibintu bishobora gufata inkongi byaturika? Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndiza ko iso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro.
hano iso cy'ukuri nta kindi ni B. Kino cyapa cyo kuri B nicyo uzabona kwa biriya bimodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi. Urabona ko harimo ikirango cy'umuriro, bisobanuye ko ibintu gitwaye icyo kinyabiziga byaturika byafata inkongi. Ndakeka ko waramaze gutamo B, ndakeka ko waramaze kwandika ku papuro, utari wahisemo ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo wakoze impanuka yo mu muhanda, ni ikihe cyangombwa polisi ishobora kugusaba kucyerekana? Ese ni iki ishobora kugusaba kucyerekana? Araho ngo icyemezo cyiyandikwa ry'ikinyabiziga, beka ngo uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga, seka ngo uruhushya rw'agateganyo, deka ngo imikorere y'ikinyabiziga. Ukoze impanuka, ese ni ikihe cyangombwa bazagusaba kucyerekana? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndiza ku iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni B, uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. Yese ko yari impanuka koko ni impanuka cyangwa nuko wagiye mu muhanda utazi gutwara? Rero bazahita bakwaka uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga kugira ngo bamenye neza niba koko iyo mpanuka yabayeho kubera ko ari impanuka, atari uko wenda wagiye mutazi no gutwara. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe ahuye n'ikinyabiziga cyakije itara ry'umuhondo rimyasa? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ese uba ugomba gukora iki? Ese uba ugomba kwitwara ute? Ara ngo mu gihe ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo kitagishoboye kugenda, beka ngo mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa giturutse mu kindi cyerekezo, seka ngo mu gihe ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo cyihuta, mu gihe kuri D bari kutuvuga ngo kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Ese uba ugomba gukora iki? Ese uba ugomba gukora iki? Hano ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, hano ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Ikintu uba ugomba gukora ni kimwe, ni ukugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Iyo ugiye mu kizamuka ukabona mu bisubizo bine baguhaye harimo ikivuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko, bikunda kuba ari ibisubizo by'ukuri. Mu gihe uri kubona nta kindi gisubizo wahitamo wizeyemo 100%, ujye ukunda guhitamo icyo ngicyo, gikunda kuba ari igiso cya nyacyo, kugira ngo nugerwa uzakorere mu uhita utsinda. Utuntu nk'utu two kugira ngo uzakorere mu uhita utsinda n'ahandi wadusanga, ko kugenda babwira amabanga yo kugira ngo uzakorere mu uhita utsinda. Ni ingenzi gukanda subscribe rero kugira ngo ikintu cyose kiza ujye ukibonera ku gihe. Bibutsa ko kode ziri kuboneka waba hose mu gihugu, twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789 935 16 26. Ngufashe ko na kode umbwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, mpuye n'imyitozo iragufasha kwitegura neza. Nkwegere ngufashe bya hafi kugira ngo nugezwaho uzakorera imwe uhita utsinda. Ukeneye kwiga uri mu mujyi wa Kigali, ukeneye ko tuza tukanakwigisha iminsi 2, uwa gatatu tukagenda ugakora, turaza tukakureba ariko bigasaba kugira twigane turi kumwe. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 335 16 26. Ibyo byose tuyafashemo. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzwaho n'ikindi kinyabiziga? Mu zindi ndimi z'amahanga, umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe adepashijwe n'ikindi kinyabiziga? Ara ngo gukomezanya umuvuduko wari ufite, bega ngo kujya iburyo, sega ngo kujya ibumoso, deka ngo kongera umuvuduko. Ese uba ugomba gukora iki mu gihe undi muyobozi w'ikinyabiziga akunyuzeho? Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni gukomezanya umuvuduko wari ufite. Ubundi iyo bakudepashije ukomezanya umuvuduko wari ufite cyangwa se ukagabanya umuvuduko kugira ngo uwo muntu wakudepashije akunyureho mu gihe gitoya, kubera ko aba ari gukoresha uruhande rw'ibumoso, ataguma ibumoso akaza ikindi kinyabiziga kikamugonga. Ugabanya umuvuduko cyangwa ukomezanya umuvuduko wari ufite. Hari igihe rero udepashije umuntu ukagira ngo wari umwibukije ko ari kugenda gahoro, ukabona nawe ahise yongeza umuvuduko cyane. Biriya ntabwo aba ari byo, biba byateza ibyago. Mu gihe bakunyuzeho ukomezanya umuvuduko wari ufite cyangwa se ukawugabanya. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi. Ese bino byapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Ara ngo ko hari icyago, bega ngo icyago kidasobanuye ukundi, seka ngo imiterere y'icyago kitunguranye, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri ucyandike ku papuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo,
Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Murabizi rero byapa biburira bifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara, nibyo bita ko ari ibyapa biburira. Rero bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Haba hari utununga bakabikubwira hakiri kare, haba hari umuyaga w'intambike bakabikubwira hakiri kare, haba hari umuhanda unyerera bakabikubwira hakiri kare kugira ngo uhagere wamaze kwitegura. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha iki? Ari ngo ibitegetswe byihariye gusa, mbega ngo ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibujwe, ndetse n'ibitegetswe byihariye. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari ikiso cy'ukuri na B ikaba ari ikiso cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubisanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko ikiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano ikiso cy'ukuri nta kindi ni B. Ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Video y'ibyapa nyongera namaze kuyigukorera kuri YouTube channel yanyu. Ubonye utari kuyibona uranyandikira cyangwa ukamamagara kuri 0789 nkayiguha mu gihe kitarenze iminota 2. N'amasomo yose runaka ushaka kujya kuri YouTube ukabura kubera wenda hariho video nyinshi, ujye uhita unyandikira cyangwa umamagare nyaguhera ubuntu mu gihe kitarenze iminota 2. Nkunda kuba ndi online. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za romoroki zikururwa nabyo iyo ibiziga byambaye inziga zidahagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya santimetero 4. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ibe binyabiziga ari ngo ku binyabiziga by'ingabo, mbega ngo ku binyabiziga bihinga iyo bigendeshwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho ziba. Seka ngo ibinyabiziga bya polisi, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ikiso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko ikiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano ikiso cy'ukuri nta kindi ni B. Ibinyabiziga bihinga iyo bigendeshwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho ziva. Wari wamaze guhitamo B, ni byiza utari wahisemo. Ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Nikiramuka kije mu kizami urakora mu kanya uhita ugikora. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Rero kugira ngo ikintu cyose dushyizeho ujye tukibonera ku gihe, kuko aba ari icyagufasha kwajya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ukanda subscribe aho hasi. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 16 kirabaza ngo imirongo yari iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza iki? Ari ngo ahanyurwa n'amagare na volomoteri, mbega ngo ahanyurwa n'ingorofani n'ibinyamitende, sega ngo ahanyurwa n'abanyamaguru, mbega ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza iki? Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni C, ahanyurwa n'abanyamaguru. Mwese murabizi iriya mirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri niyo mwebwe mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni zebra cross. Rero hari ahanyurwa n'abanyamaguru. Ndakeka ko nutamo C, ndakeka gusobanukiwe. Niba mvuze ngo imirongo iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri, uriya murongo ubuhagaze n'iriya mirongo ibihagaze, bivuze ko iteganye. Niba nanditse inyuguti ya H ni imirongo ibiri ihagaze iteganye n'akarongo gatambitse hagati, urabona ko iriya mirongo ibihagaze n'uriya murongo ugabanya umuhanda mo kabiri nawo ubuhagaze, bivuze ko birateganye. Niyo mpamvu ari ahanyurwa n'abanyamaguru. Ndakeka ko amazamo C, ndakeka ko waramaze kuyandika ku papuro. Utari wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo icyapa gikurikira kivuze iki? Icyapa dufite gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'ubururu ariko bucishemo umurongo utukura. Kino cyapa kivuze iki mu byapa byo ku mihanda? Aravuga ngo ntihanyurwa, mbega ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini, sega ngo umuvuduko utarengeje
mbega ngo inzira y'abanyeshuri. Hano urabona icyo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, icyo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano icyo cy'ukuri nta kindi ni B. Birabujijwe guhagarara umwanya munini. Iyo ubonye kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza, iyo ukibonye biba bibujijwe guhagarara umwanya munini. None nubona kino cyapa kimeze gutya ariko hacishijemo imirongo ibiri ikoze nk'agakubo itukura, kano gatambitse hari n'akandi gatambitse bigakora agakubo, bo bizaba bibujijwe guhagarara umwanya munini n'umuto. Murabizi hano dukosora ikizami kimwe ariko tukabona nko ku bibazo byinshi kugira ngo nitugerwaho tuzabe twarabibonye dukore rimwe duhite dutsinda. Rero kino cyapa gisobanura ko bibujijwe guhagarara umwanya munini. Ndakeka ko hano B, ndakeka ko hano kandika ku gapapuro utari wahisemo, ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo inzira nyabagendwa ifite ibyerekezo bibiri, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? Kuzi ko tugendera mu ruhande rw'iburyo, ese mu nzira nyabagendwa ifite ibyerekezo bibiri uruhande rw'ibumoso rwo ruba rwadufasha iki? Tegereze neza mu bisubizo bine baduhaye uhitemo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Hano wahisemo ikihe? Aravuga ngo kunyuranaho gusa ntugaruke iburyo bwawe. Mbega ngo kunyuranaho cyangwa gukatira ibumoso. Sega ngo hemerewe kugenda imodoka zihuta gusa. Mbega ngo gukatira iburyo gusa utanyuranyeho. Ese uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndiza ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano icyo cy'ukuri nta kindi ni B, kunyuranaho cyangwa gukatira ibumoso. Murabizi iyo tugiye kunyuranaho duhita dukoresha ruriya ruhande rw'ibumoso, ariko tukamanza tukareba ko ahantu tugeze umurongo wo hagati urombereje mu muhanda ucagaguye. Iyo ucagaguye uba wanyuranaho, iyo udacagaguye ubujijwe kunyuranaho nubwo yaba ari mu muhanda w'ibyerekezo byombi. Rero kunyuranaho cyangwa gukatira ibumoso ibi byose ariko bigashoboka mu gihe uriya murongo urombereje hagati mu muhanda ucagaguye. Ndakeka ko waramuzamo B, ndakeka ko waramutse kwandika ku gapapuro. Tureba wahisemo, ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Kwibutsa ko iyo bavuze ngo inzira y'icyerekezo kimwe ni wa muhanda iyo wamaze kuwinjiramo uba ugomba gukomeza imbere mpaka uwuvuyemo, ntabwo wahindura icyerekezo gukate usubira inyuma. Rero ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Ara ngo ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Mbega ngo kunyuranaho ntibyemewe. Sega ngo ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda gusa, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo. Ese hano urabona icyo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, icyo cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Icyo cy'ukuri nta kindi ni A, ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Murabizi kunyuranaho bikorerwa he? Ibumoso. Ariko hari ikibazo babaza, nka bino bibazo bababaza bakavuga ngo kunyuranaho bikorerwa, bakavuga kuri B ngo igihe cyose ni ibumoso. Uhita uhitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo, kuko niba bavuga ngo igihe cyose ni ibumoso uzahita uhitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo, kuko birashoboka ko ushobora kunyuranaho ukanyuranaho mu ruhande rw'iburyo bitewe n'icyerekezo uri kuganamo, bitewe n'isangano ry'umuhanda mugezeho ukuntu rimeze, bikaba byaba ngombwa kunyuranaho uciye mu ruhande rw'iburyo. Naho mu gihe gisanzwe kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze igihe cyose uhita uhitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo, ariko bakabaza ngo kunyuranaho bikorerwa he, uhita uvuga ko ari ibumoso. Bavuga igihe cyose ni ibumoso, ukavuga ko nta giso cy'ukuri kirimo. Rero hano ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Nta handi biba byemewe uretse ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Ndakeka ko waramusamo A, ndakeka ko usobanukiwe. Niba uramuka wakikoresheje muri ubwo buryo bundi nkubwiye, ndiza ko urahita ugikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma kirabaza ngo ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo. Murabizi ni ikinyabiziga gihagaze impande y'umuhanda, hari ukuntu kiba kigomba kugaragazwa. Iyo kiri kugenda cyaparitse nkaho ku nkengero z'umuhanda, hari ukuntu kiba kigomba kugaragazwa. Ariko baratubwiye ngo hari ibinyabiziga byo ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana, byaba biri kugenda iruhande rw'umuhanda cyangwa se biri kwambukiranya umuhanda. Ese ibyo binyabiziga ni ibihe?
aranga ibinyabiziga bigendwamo n'abana. Mbega ngo ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ikaba ari igiso cy'ukuri ibinyabiziga bigendwamo n'abana, na B ikaba ari igiso cya nyacyo ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndiza ku giso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana, turiya tunyabiziga tugendwamo n'abana baba bari gusunika, ntitugira ibimenyetso bibyerekana igihe turi kugenda iruhande rw'umuhanda cyangwa turi kwambukira uyu muhanda. Cyangwa bino binyabiziga bigendwamo n'abamugaye nka turiya tugare, niyo turi kugenda iruhande rw'umuhanda cyangwa turi kwambukiranya umuhanda, ntabwo ari ngombwa kugira ibimenyetso bibyerekana. Wari wahisemo A ni igiso cy'ukuri ariko nta manota baraguha, wari wahisemo B ni igiso cy'ukuri ariko nta manota baraguha, uba ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ndiza ko kino kizame dukosoye ari ikintu kigufashije. Kanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkiza ujye uhita ukibonera ku gihe, kuko aba ari icyagufasha ko wajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye kode nziza twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789 935 16 tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona kode, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakorera rimwe uhita utsinda. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, turakwigisha aho duha amasaha uboneka ku munsi yageze turaboneka tukakwigisha. Ukeneye kwiga uri mu mujyi wa Kigali ariko ushaka kwigana natwe turi kumwe, turaza tukakureba umunsi umwe cyangwa ibiri, uwa gatatu ukagenda ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye ko tuguhugura wariyigishije ariko mbere yo kujya mu kizame ukaba watereka nze nihugure, turaza tukaguhugura cyangwa tukaguhugura mu buryo bwa online aho waba uri hose mu gihugu. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 935 16 Ibyo byose tubibafashemo. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.